Uba nagusohokanye ahantu heza hasobanutse. Chéri, uzi ko hano hantu ari heza? Ah, ni hari heza. Indabyo, hari Ni heza, ubutayu. Haba hakonje nyine. Nashatse kugusohokana hano kugira ngo nyine hano, ku buryo niyo wagira n'icyo wakora, ntabwo rwose nta kibazo, nta warabuka. Ntacyo watwaye. Nanjye se. Mwah. Ariko ngufu ni inzoga injyana. Weshe abasore n'abakobwa muyisiremo. Chéri, umva, nta kintu uri kumva hano? Muyisiremo. Ndi kumva umuntu uri kuvuga ngo muyishyiremo. Mwihorere. Muyisiremo. Mwihorere. Kiriya ni igitinda ahubwo. Muyisiremo. Umva shawa kigabo, genda tuve iruhande. Ariko chéri, ari kuvuga ngo Muyishyiremo. tuyishyiremo, dushyiremo iki? Ni umusinzi, uriya yasinze, ntabwo wamenya ibyiwe. Mushyiremo metero. Dushyiremo metero. Yampaye.